Mufite imyaka ingahe? Fata iya mama wawe uteranye kabiri. Ahubwo reka mbabaze akantu ko muri manga ikintu ukunda kurya ni icyo akunda. Biba bivuze ngo niba aguze indazi nanjye nyibwe bwa mbere. Twaravutse nyine ukuntu yabitubwiye tuvutse. Muri manga natwe turi manga. Ese iyo turi kumwe mbese tugendana mwumva mumeze? Nyamara ndi kumva nakwifatira. Hari urubyiruko rwangiritse tugomba kugira, hari akantu dushobora gukora wallahi tukagira urubyiruko inama kandi tukabibyamamare tukajya hejuru. Reka ducuruje nk'amafi. Byiza kubabona. Oya muvuge mani ntimutinye kamera nabirenze. Mwitinya kamera ntacyo muba. Ndabizi mwubatse umunwa. Mudutere story nyine nabirenze. Mudutere story batse makuru y'iminsi. Ndanzi. Meza. Mwabagahe? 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 Mukizi. Muri beza murasa. Muri byiza shaho. Ubwo si we umuhungu bateretaniye agowe. Jambo kurya kuri musa nk'inobo. Inobo murazizi? We inobo murazizi? Wapi ndazumva. Ndi ndabona ngo nzi inobo. Hari utusimba, niba ari utusimba, ni udusimba turasa fotokopi. Ushobora guhura n'agasimba ari mbugangari. Waza mukana kuri buru wahura n'akandi. Agasimba. N'uduhene tuba dusa rwa zitandukanye. Inobo ni igiti cy'inobo kibaho amashami abiri ngasa ameze kimwe niko njya mbyumva. Nuko namwe musa. Sha muri beza. Inobo si ni igiti cyangwa udusimba. Ngenzi. Nzikari inobo. Mviki inobo. Inobo. Shangira renzi ko inobo ari udusimba tu. Nako uduti two mu giti kandi aravuze ngo nudusimba. Nagariye byo kandi ijambo ni rya mbere ariko gukotora bibaho udusimba nuwe kandi afite ako tubuzima burakomeza. Ubundi byatekereje nawe sibyo ubwo mwese nyine muvuze ko ari udusimba. Noneho namwe ibyo muteke ibyo mwatekereje nibyo ndatekereza. Nanjye muranasa nanjye siri kumva atari byo ntekereje. Wamurira akaguha amafaranga yahura n'uya akari. No tuzayabarye. None si urugero utanga kandi wowe urugero utanga ruzarakoresha. Nyina mu mbabwira akantu. Hari ukuntu umuhungu azaza gukwa. Iwanyu bazakora akantu nyine babashire hamwe bamubwiye ati fata uwawe. Ko bavuga ngo umutima urareba urukukunda turebe. Ubwo se ajyanye uwanjye. Ibaza nyine wapona iki niki. Iki kerekana bari impanga. Ngo impanga babuze mwaku. Barahari mu mbwembarangi. Hinja. Primo gusa nabonye. Hasigaye duhinja. Na ba Jay, Jay bandi wo kunuza kuri etage. Oya mureke mbabwire. Oya barahari mumbwire niba mushaka impanga nzibahe. Mwese mwe inkara zishaka ibwa mbere. Turabafite dufite n'abandi bashaka abakobwa b'impanga. None ni business. Oya niba mushaka abagabo b'impanga vuba neza neza. Rero twona tungana natwe abagabo. Aka kanya nago najya gushaka. Ubundi mbabaze mufite imyaka ingahe? Fata iya mama wawe uteranye kabiri. Mwubatse umva cyabikoze ego ko muratwika. Sha ndabakunda. Namakara turi kugenda. Asanga turi amashanyarazi. Sha gusa nyine ndabakunda cyane. Sha natwe turabakunda. Turabakunda. Love you more. Gato ninde? Gato ninde? Gato ni njyewe. Gato ni njyewe. Ni njyewe. Umva njye nako mwambeshya nziku. Umva ndabazi 100%. My gato. Mwese nyine mbabwije ukuri. Ndabakunda. Ahubwo reka mbabaze akantu ko muri manga ikintu ukunda kurya ni icyo akunda. Biba bivuze ngo niba aguze indazi nanjye nyibwe bwa mbere. Ntabwo nkunda brushette. Hoya nkunda ifi. Wabonye mu kanya. Brushette rata. Gato. Ariko cyane cyane agafi nibwo kaba ari akatruwasa. Nawe siri kukunda. Mugasi ntabwo wambaye amaho ntabwo wabibonye. Ntabwo yaguze imyanya kama. Mama wa. Irani Cyamuhumure niba ari ifi siko turabana bo ku mazi. Twajya kuroba. Mwajya kuroba niba mushaka amafi. Kuroba ikivu ajya baragifunguye. Kirafunguye ariko buri wese aringiye. Ubwo sindohamye. Kuba utaba uri kugira ubwoba bwo kurya. Ariko ni ku mafaranga yanjye. Abarobyi barahari baba barabyo tugomba kugura. Tugomba kugura. Tugateza igihugu imbere n'abantu. Ahubwo byabikoze. Imanga. Yesu aratambutse. Imanga mbabazi. Nuse mukunda sometime mukunda gukora iki? Gukora iki? Kwicara gusa tukarebana. Nase. Samani ngiye nikundira kubyina. Ngo pe mana basi tubyinire. Tubyinire nyine nawe uri wabyina. Sha nanjye pe uziko bamutera ushinga kibona nanjye nkunda kubyina cyane. Nose ubwo we mu nda mwararebanaga. Naranamukubitaga. Twaravutse nyine ukuntu yabitubwiye tuvutse. Gato we arira gake ariko ngo ngenda abira uri kumva aho byatangiye natubambwira aho byatangiye sibyo ubundi twe turi mu nda amezi 9 yageze sasa ndamukubita maze kumukubita sohoka ari kwiruka bwa mbere ari kumva amaze gusohoka nibwo asohotse ari kurira cyane nanjye niko byagenze dore wuno kuri ari we wasohotse mbere mu nda amezi 9 numvishe ngarageze gusa numva mbona nyine Ko naje ukankurikira iyo ugumayo agukubitira no hanze ngayibaze niyo najyaga nibaza impamvu bagakuru barayakene siko bagakuru ariko nubundi ubirebye si gakuru naye ndi gakuru turiyizi bagatabagira amahane nawe ugiye barigenza bagato turiyenza mani n'ubihakane muriyenza yabyemeye nge sindi umwana mwiza usigaye witonda uri mwiza kusura bagato tuba turi beza nyine kusura ariko urabizi ku mutima hariho zamukura harashiriye bagato ukuntu mbazi nyine tugira mesha ziri hafi ariko turabana beza n'ubu dushatse twabakubita bombi babwire hari kera tukivuka ubu ngubu nabemeza kubisa turi gusohoka bari kutwiruka natwe twabirukana ubu ngubu nabiruka kandi twanabakubita ni nk'ibisanzwe erega umuntu wa mbere aba ari uwa urutugu mbere ntabwo rusumba ijosi cyane kandi nta nkoko ariko gakuru tubyemere baturi bato oya mani dore bose ni imibongi umukobwa agomba kwigira confidence nta kintu badutwara dore kamambi yo kata ntabwo ari byiza kandi nawe akantu ubwanika abakozi ba sha nyine amuso sha igihe wenda dusinziye none si we nijya ari mwagamere wa Nyagahenge sha wenda dusinziye Wenda dusinziye. ubwo yabonaga amahoro naho ubundi gato igikombe nanze ikariso yanjye nagiye batubwiraga amakariso yasa inkweto zisa imyenda isa kugira ngo nubwo ejo bundi batubwira amakariso yasa akanjye ariko ariko nakanditseho gato yahise yandikaho we afata ikaramu yandikaho ariko nibyo ashobora sibyo aho gato turwanye nakandikaho izina sibyo tukarwana dupfuye ikariso we uri kubyumva twambaranye ubundi si ubundi kwereka mwashwanaga kandi muri imanga muvugana yenda gakuru twaratwika ariko twa oya ratumva ikibazo gihari gakuru we akara kambara agakariso ke kamara kwandura yarangiza akambara n'akange oya sibyo Arabikora. Umva muri abatwitsi pe muranarwana umva ntabwo turwana Baby wa senior 6 ngiye gufata ngo fight. Namukubitira mu bwiherero ariko ntabwo Oya reka ubwire wenda turi nko muri primaire mu wa gatandatu nibwo gato yigeze kunkubita umunsi wa mbere ukumva arankubita umva ndarira pe ndamwiha uzi umunsi wa kabiri ramukonyoye umubaza amashuka. Byabaye kuyo umunsi ubwe nyine baradukeresheje baduha 5 ngo tugabane. Ndamubwira ngiye nagura amadesa sengani urama turuwasi ufata ibyo. Baravuga ko ducariho turicana. Ndabigenda ndamufata akana. Umufata akana kuri desa se? Kuri senkani kugira ame senkani. Ahita yima nyine. Ahita yima nyine. Usuri gato. Oya ariko ureba n'ukuntu banditiranya ariko ngiye ariko ngiye kugira. Yarabivuze. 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 Ariko ngera ubundi reka mbivuge ikiraba kibega ni ngiye gakuru baratwitanye. Mujya mubibona nanjye ni ngiye gakuru. Oya ariko ngiye gato agomba kuza. Reka nkubwire ukuntu bigenda ubundi. Ibiryo biragira sibyo biramanuka iyo mama abatwite bikayoba. Bikavuga rero uyu nguyu w'imbere ameze neza kanze mbijyane n'ahandi bikakugeraho mbere. Niyo mpamvu urya byinshi ni gato, niyo mpamvu gato avuka ari munini akanakura ari munini. Nari ndi kurya narajyaga oya none se niba mpamvu tutararyaga wabaye hute ngo nubivuge niko ari kuvuga ngo nubivuge oya n'igisambo kino ndabizi mu nda bagakuru babaga ibisambo kunsaba nawe mu nda babaga ibisambo kandi niyo mpamvu ku isi niyo mpamvu yabwiye kwima ariko mvareba karagura ukajya muri fone ukajyana tayana ku isi bagato turyaga dore mu nda mama natugiriye mama natuririye cyane niyo mpamvu umukunzi wanjye ku isi turyaga yewe mufite twaza kurya abantu bagira inda mama we yamize buri muntu umubwire nawe gisatuye bagato bubatse igifu kiriya kirayi cyarayobye nuko mutabibonye cyanambutseho kijya kwa gato ntabwo nkubwira kurya cyakurari mu nda yanyu nkabona kagato cyangwa sha namwe dore wari uri hano gakuru ari hano none ngiye kubona mbona ikirayi mama waramize ngiye kubona mbona nguyu ngo nta n'umwe yahekeye oya nuko uri kuvugira gato ariko nawe urabizi ko ikirayi cyayobye ariko ni bagato ariko byadutungura none si nk'iyo muri kugenda njyewe uravuga nk'iyo muri kugenda mu muhanda mbese naho muba mbese abantu bababona ute baba bari kutureba bamwe turadushinze turatuntu tugufi nyine imbaga bitangaje my public bavuga ibyo bashaka nyine hari ugukunda ukabona nyine yakuvuze neza uriya mukobwa ni mwiza ni inzobe bateye neza ariko abatwanganye tuba mwaze numvaga gutya nanjye mfite impanga yanjye ariko nyine niyo mbonye izindi mpanga bambaye ibisa bagenda mu muhanda bameze neza nanjye biranshimisha ese mureke akabazo k'amatsiko kuba muri mpanga mwiyumvute umva twiyumva nkaho turi special nyine ni cya kintu nyine ubona ari double blessing nyine do hariya nta mpanga zihari hariya ntazo twebwe turizo ubwo suri kumva batarenze biri hejuru mani kubona umuntu none se mbabaze akabazo muri impanga natwe turi impanga ese iyo turi kumwe mbese tugendana mwumva mumeze nyamara ndi kumva nakwifatira niko bimeze nta nubwo ari ukubeshya pe nanjye mva numva supurato wahita unyifatira nawe tukigendera mutima ariko twagize gato ari gufata agakuru ibi ntabwo bisanzwe ntabwo bisanzwe erega data njye nawe tubanye ndi gato nawe uri gato ariko mubanye gute muri abakobwa mwese kwa ni urugero nyine ni urugero sibyo nje nko kuba iwanyu cyangwa mbese gutya turi inshuti tukajya dukunda kuba turi kumwe cyane turi bagato twembi twarwana ariko ndi gakuru uri gato nakubera gakuru nka mirese agera avuga ngo umugati ndabura uziyenza kuba gato nawe akaba gato niyo mpamvu rata tuba dutandukanyije n'imico twese tukaza urushyi niyo mpamvu bwakura afite imico ye nagatiye. Kubera ko bose bafite imico imwe, umva bahashya koko usibye ko gakunda haguru. kwivumbura, turayihuje sibyo? Turabirakaza nk'akabebe. Ariko bagakura umwe aradukubise, tugomba guteta mukadutetesha. Cyane. Mujye mufata noneho uzi kano. Urakoze shuri. Buno baby girl muzima. Udusambaza. Lakini Na mimi niko mkongole. Lakini mimi nakupenda. Wanasema mkongole wa kumoyo. Ndiko mkongomani wa kumoyo. Ndiko mkongomani wa kumoyo. Lakini mimi nabapenda mwete. Mimi nabapenda. Kama mimi nabapenda vraiment. Lakini vraiment. Mimi sijui Kiswahili. Niko Munyarwanda. Mimi si tuko Munyarwanda. Munyarwanda muzima ko sikiru na kitu yawe. Ariko nibyo. Nibyo ya nyine urabona abantu baba twishimiye, natwe abantu tuba tubishimiye wallahi. Nubwo araha twaga nyine imanga turiyemera. Naga ari ukwiyemera. Nimba twiyemera twamaze. Ariko indi. Oya atararwa twiyemera. Niba dukunda tubwire tube inshuti nawe ubuzima tubujyemo neza. Ku isi tubereho gufashanya. Singo. Kama ni mbaya ni mbaya. Vizuri ni ni vizuri. Ibyiza ni byiza. Ibyiza ni byiza. Mbabwira arakana mutazi nyine perezida akunda kubwira urubyiruko kandi mukumva rero ngiye kubabwira ni namwe musubize. Urubyiruko imbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba. Aka kantu mwajya mukama turi urubyiruko imbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba. Ntabwo nzi kubaka. Ntabwo nzi kubaka. Oya tujye twubaka igihugu. Uzirike imbaraga kwicana. Oya nyine mumve mbabwire. Oya twebwe tugomba gufasha igihugu nyine. Ugucya tumeze uko twateza igihugu imbere. Ehe ukabona twubatse umuhanda ariko so mwawubakishe ugomba kubona ko sinaguri kubona amabuye sinaguri tugomba kuba abakoranabushake. By example ushobora nk'urugero hari nk'ahantu haba hari ibyondo mbese hatanyura abantu ugenda ukikorera itaka ukikorera amabuye ukahakora mbye abantu bakahanyura ntabwo waya reka ureke gutanga muhari ntayashobora duhari abishyize hamwe reba natwe twigize gutya turi bane sibyo oya mumve mbabwira akantu. Hoya nubeshe. Oya mureke mbabwira akantu kubaka sibyo turi urubyiruko hari urubyiruko rwinshi rwangiritse sibyo urubyiruko rwakubanye urubyiruko hari urubyiruko rwangiritse tugomba kugira hari akantu dushobora gukora wallahi tukagira urubyiruko inama kandi tukaba ibyamamare tukajya hejuru. Reka ducuruje nk'amafi. Ndirazamutse. Excuse me ayo mafi wacuruza ayo mafaranga turabona rero bituruka he? Rose wasukari oya da oya nagore. Hano turi public, turi public. Oya rata mama wakahita umusaba senkani buri kwezi ugashiraho senkani. Oya umva nkubwire ushobora kuvuga ati nago mubyeyi ikintu cyose nago agitega ku umubyeyi arabafite murabana batandatu. Oya kora hese. Ureba ukuntu ungana. Reba ukuntu ushobora kuvuga ati hari inshuti yanjye mfite akazi wampa akazi nkagenda gukora ukamemba gutya na gutya. Ushobora kuba utayifite. Ukavuga ati nshobora urushora ukamubwira mere nshaka gukora urumva mereza inoti ya 2 ngende kwiyubaka bihera hasi. Ntabwo uzajya gufata ukumubwira guhe miliyoni gushinge botike utarahereye gutandika amaronji ku muhanda. Oya kwiyubaka bihera hasi bashuti banjye. Urukumva bibiri bitagura n'urukweto. Yesu ko ngiye gucuruza ko ngiye gutangira ishoro gucyatanu. Karoti z'igihumbi imiteja ya 500 simuzambonera ku muhanda. Siramu nijana ajya kwishura hariya. Nijana ajya kwishura umwanya ndakorera 6. 6. Ejo nzandi muri miliyoni. Hari umugabo umva mumve mbatere story hari umugabo nzi yarafite ibiceri 3 yashije mu gakese aba mu nzu ayigomba kwishyura. None abwira nyirinzu aramubwira ngewe basi mbara umukwezi ko gushaka akazi ibiceri 3 aratekereje aravuga ati ko mfite ibiceri 3 ndabikoresha iki aragenda agura voke 3 voke 3 z'ijana arangije ajya muri resitora aravuga ati izi voka zanjye ziraryoshye imwe nanga isasengane hari harimo abakiriya bavuga nyine bahamukira za voka ziryoshye bamuha sasengane mu rukumva kuri za voka yungutseho iryitanu yabangahe 450 400 sinone amafaranga 450 urukumva no muri iyo resitora baramwishimiye bamuha n'ibiryo arataha 450 ejo yaragiye sengani yasagutse ahitira mu gakete aragenda arangura izindi voka enye agenda noneho voka imwe urukumva voka imwe bigeraho aragenda agura voka nyine abwira umuntu izo voka aramubwira mbabarime voka enye amuramubwira voka imwe ni 100% aramwinginga nyine arazimuha azimuha zijyanye muri resitora zari voka nini azijyanye muri resitora aratangira za voka ziryoshye abantu baravuga uwo muntu usuzanye voka ziryoshye ngo bazimaze dore barazimaze urukumva none n'uwa wa resitora aramubwira dore usigaye uza hano abantu barya kuri izo voka zawe bakambwira ngo mbongeze ibiryo genda ahubwo mbwira niba hari icyo nagufasha nyine muri kumva umuhungu uwo muntu aramubwira nyine w'iyo resitora muri kumva aramubwira nyine mfasha njye nzana voka muno wa mugabo w'iyo resitora abonye ko ari kuzana voka nyine akamutuma abakiriya baba benshi aramubwira ati burya hari n'indi resitora ikomeye nakurangira ukajya ujyanamo izo voka zawe umupfa birano birangije umuhungu noneho bigeraho agera ku 1000 akarangura voka 10 akajyana muri resitora imwe 5 izindi 5 umuhungu aragenda kuri voka si yariye kuri voka 3 za voka 3 zaramuzamuye ashinga kampani Mungu nanjye namwemera ashinga kampani kuri ahereye kuri voka 3 nyine niyo mpamvu mbwira kwiyubaka biva hasi ukwezi kumwe oya ntago ari ukwezi kumwe yarakoze yarafite ibihumbi mbese bigera muri 100 ku buryo nyine hari n'akazi yigeze gushaka baramubwira ati shaka ibi byangombwa ibi n'ibi ibyangombwa 100,000 urukumva 100,000 byo bizatuma n'ubundi yacuruzaga izo voka kugira ngo kuri ako suzi ko yari nababitangiye ndi kubabwira ngo yari yakubwira umuntu umukodesheje ngo areke amanze ashaka akazi kugira abone akazi yo gushaka 100,000 kugira ajye kwiga nyine gutwara ajya atwarira abakire rero yabonye n'ubundi bya 100,000 bibonye mu kwezi kumwe aravuga burya kujya gutwara nta nubwo 100,000 nzabibona rero ahubwo bino 100,000 byangereka mbibyaza umusaruro arakora voka gusa none akajya arafata agura bigera agura n'akagare akajya arafata voka ku gare akazitembeza mu maresitora ashinga kampani noneho byageze aho umva aragenda ashinga iduka babandi bose yagemuraga voka bakajya baza kuzigurira ashyiramo n'izindi mbuto amahanga agahura aje kureba umuntu uzamutse umuntu wazamutse hoya hari ukuntu nyine bumva yazanye n'izindi mbuto mureke mbasubize sibyo hari ukuntu bashobora kuvuga umuntu bakumva ukuntu yazamutse akaba aribyo bitangaza bakavuga se uwo muntu abaho nyine bakumva biratangaje bakumva bashaka kumubona nyine bakaza ariwe bahururiye baje no kumuteza imbere utaje kumuteza imbere okay ubwo natwe mutugira inama yo gushaka voka oya nawe nyine ushobora kumva iyo nama ukavuga ati nakujya kure mu nama nanjye ubwo ndatangira kuri truwasa mu gakesi avoka 3 muri resitora nabyo byakunda nabyo bikoze byakunda ninatagira iyo miliyoni ninatayigira nubishyira mu bwenge hoya erega ushobora gukora ikintu wihaye intego ushobora kuvuga ati ngiye kugurisha zino voka nimba ndajya kwirira niyo umuntu agiye gukora business agomba gufata risk sibyo agiye gukora kuvuga ngo agiye kwishora ni amafaranga yawe yabonye miliyoni mu mezi arenze si 3 2 sibyo none se nimba yarabonye izo miliyoni sibyo ntabwo yajyaga arya noneho ibaza yarazibonye ayo 400 we ayo 400 wa mugani ko mutavuga ibyo kurya ziryoshye yarambwiraga watumye abakiriya barya ibiryo byinshi akamuha ibiryo akahita amubwira ati nawe ariko izo yakunzwe ngo amureke mbabaze nanjye umuntu ufite resitora azanye voka abantu barongeye bavuze ati mwongereho ibiryo mwongereho ibindi avoka itera peti na nyuma ya avoka ibiryo nawe nimba yarayimuheraga ubuntu nawe akamuha ibiryo naho si yazigurishaga abakiriya na nubwo yazihaga uwo muntu yazigurishaga abakiriya erega abantu ubundi bagira ubuntu abantu muzabandagire nanjye dore ngira guhubika nanjye ndabubwira noneho nanjye ngira ubuntu ahi I'm sorry my baby ndakaguha Kamwe turi kubireba. Kumugaragara. Rero nyine mureke dusuhuze abantu, twavuze byinshi, twibwira abantu tubasuhuze, tubasezereho nyine tujyane mu zindi gahunda. Ivuge. Nitwa Warda. Narindi zina ubwira? Oya, nitwa Warda Star, nimba ushaka kumenya irindi zina ryanjye. Nanjye nitwa Laisa Star. Nakurikiye Wardina Star, Laila Star. Bana banise jomba hano, ni ukuri ko Imana turahuje. Abantu turabashimiye kuba mwadukurikiye, turabakunda. Nice, very nice. Mudukunde. Abatwanga turabamwa, abatwanga tubamwaze, abatwanga tubakunda. Oya rata n'abahaters bacu turabanga kubera ko nibo baduha motivation yo gukora cyane. Kabisa. Ukora iki? Iyo bwabaga, iyo niyo bwabaga. Gukora iki? Wagira ngo ni ugukora iki? No kukigira confidence, nabo batuma tugira confidence nyine. Nka gutya ubonye umuntu ari kugenda kuvuga utugambo, ndavuga usiko burya ndi icyamamare, bari kongerera akazi. Ahubwo mbyaka ntuge nari nshaka gushimira abantu bagenda bamvugana, narabuze unyamamaza, abanyamamaza ku buntu. None maze kugafata ndazwi kabisa. Uwo muntu uzagenda umugenere nzagura akantu hajya ani mubwire ahantu hahenze mu Rwanda. Tumubwire ngo courage. Courage, congratulations. Hajya ni he harenze mu Rwanda? Bye bye. Muri arena nzakujyana shu. Bye. See you again.